akoze yarakoze wenda basuhuje muri kumwe na Musabyimana Gaspard. Ikintu cyatumye umuhungu wa Fred Gisa Rwigema ahunga niki? Ndashaka kubabwira ibyo nagezeho mu itohoza ryanjye, mutega amatwi rero mwumve uko ibintu bigifasha mu buhamya umugabo yampaye. Ubwo buhamya rero nabubonye mpamagaye umugabo umwe wahoze muri FPR ndetse arimo ndani arabizi rero rwose, nimwumve uko yambwiye. Komera Musabyimana, buriya byatangikaye cyane kugira nawe umuryango wa Rwigema Jeannette gusa arihangana bya kinyarwanda bigira ubuzima bubi na bubi. Mbere y'ibyo uzi ko minsi ishize na mushiki wa Rwigema yishwe hope na Col Joy yiciwe hari i Kigali anizwe, sinzi uko babisobanuye. Kagame abuza n'abantu kujya kumushyingura no kujya aho byari ukuyabura. Hanyuma Rwigamba muri 2008 Jenerali Rwigamba n'uwitwa Costa Habyara ndetse n'uwarukuriye polisi dosiye ya polisi y'igishariya batawe muri Morocco. Byageze aha buzima bwa Jeannette Rwigema gukorana bwo kumva ko bagomba kumuha isoko rya polisi kugira ngo niba barareba kuba hari icyo bamarira uwo muryango. Rwigamba ni manu ngeze kuba bayisikotera Rwigema kera, noneho Kagame bahise basuspende bose cyane. Costa Habyara yari ashinzwe icyo bita kriminoloji, icyo bitaga kriminoloji kera, uwo ni CID Criminal Investigation Department. Hanyuma Rwigamba nyine yari inspector general wa polisi, ariwe mukuru wa polisi y'u Rwanda n'uwari kuje kugira igishari. Ubundi ukajya ku isoko madamu Rwigema ari uburyo bwo kureba ko baramira nibura uriya mugore bamupfakazi n'abana. Umujinya rero Kagame yabatuyeho n'umuranduranzuzi bwahise abasuspanda hagati aho ngaho arabahagarika umwanya. Rwigamba yaje no gufungwa, yaje guteshwa umutwe nawe kugeza apfuye. Bavuga ko bampaye tuzi kwa munyuza arozwe, nubwo nawe atari umuntu muzima yari yaragiriye n'abantu batabarika. Yari umwirasi, yari umuntu bagasuzuma kenshi. Gusa ntabwo bivuga ko yari akwiye kugirirwa ibyo Kagame bamukoreye. Hanyuma Jeannette Rwigema rero nyuma y'ibyo yaje kumererwa nabi, nibwo yaje no kuva mu Rwanda aragenda. N'uriya muhungu we ubanza ngo Jeannette yaranagarutse, gusa ndahari niwe wari mu Rwanda, niwe wari i Kigali. Ariko umuhungu umwana we yaje kugenda ntiyanagaruka, ari mutoya barajyanye. N'umuryango we wagiriwe nabi cyane kugeza ejo bundi. Ibi rero Kagame akunze muri iri jambo ni ikibi kanje, ariho ari kaburiya si n'umuhungu wa Rwigema gusa avuga, areba abantu bamuri bamuri hafi byegera cyangwa se bamuzi babanye bafite icyo bamariye yiteranyizeho, yagize yagiriye nabi, yahemukiye, yice yiciye, yagize ati atavana amaherezo bazamara nzazi aba bantu. Yaba uyu mwana yagarukaga nibura nabona aho mpera nzimangatanya ibyahise, abishwe bakicwa abandi bakazimangatanya. Ariko biramugoye kubona umuhungu wa Rwigema yitwa impunzi, aratinya ko n'abantu muri FPR gato bashobora kuzabyuriraho bigacikamo ko FPR ntikiri sude ntikiri hamwe. Imbere harimo ntabwo bakiri hamwe, bacyumvikana cyane, bararebana ku jisho bose. Ni ukuvuga ngo bishobora gushwanyukamo ibipande iriya FPR ubona buriya barebye nabi. Kugarura umwana Rwigema rero byaba ari nk'uburyo bwo gukora repentance kuri we ariko atabivuze, no kongera kureba ko yasuda abantu bari mu muryango wa Kagame FPR bamwe. Ariko biragoye ko biragoye cyane ko yakumvisha abantu ko ari bamwe umwana Rwigema ari impunzi mu gihe cy'ingoma ye kandi ari perezida w'igihugu. Biragoye ko yakumvisha abanyamuryango ba FPR ko bari hamwe FPR kisubye kiri umuryango mu gihe umuhungu wa Rwigema ari impunzi. Urumva rero niho rizo rikomeye, ageze mu mahina mu mayeri abiri ntazi icyo gukora. Pozisiyo iri irakomeye mu gihugu, hanze barakangutse, amahanga ntaho amereye neza, icyo acungiraho ni iterabwoba nabwo atazi igihe rizamara. Ko mu gisirikare naho ntibari hamwe, abo yica bose bafite imiryango mu gisirikare no mu gipolisi, abahemukira bose abatuka nuko ngo yica hejuru ya sisiteme atagifiteho kontrol yose. Nibyo navuga, aragira ngo arebe ko yarisha yakwiga ubwenge bw'uburyarya buriya muhungu akaza ashaka no kugira n'abatashya cyangwa akagira ubundi buryo mukoresha. Gusa ikizwi nuko atashya atasubira hanze, ashobora kumugira nabi akanamwica mushiki we akajyana, cyangwa se ashobora kumurekeramo natuma asohoka akamukoresha nkuko akoresha abaraya baye vote, akamukoresha mu muri propagande akamugira igipupe cyo kujya yerekana avuga ati dore FPR turanye neza. Nuko mbibona gusa afite ikigaragara ko ufite ubwoba muri we, ubwoba ataza ntabwo azi intambara ziri imbere ko azazirwana. Gutera Kongo ntibigihagije, gukanga abanyarwanda ntibigishoboka, hanze nta kinyuma cye cyaratahuwe, n'umuryango mbere wa FPR ntibakinyemera. Nawe ufite ubwoba bwabo ko ibi bakoze ni ukuvuga ngo ibi ni byo bita gusasa imigeri arimo, aza arafunga imitwe arasasa imigeri ntibari ibintu abamfasa. Ibyo bintu rero nk'uko mubyumvise ubwo nyine abantu bo muri FPR ngo baragoraguje bati kugira ngo rwose umugore wa Rwigema akomeze kuba hanze aragaruka mu Rwanda, nuko yagarutse
ariko mu wa muhungu ntiyagaruka kugeza ubu ngubu. Urumva nibyo byakomeje guhangayikisha Perezida Kagame, avuga ati uwo muhungu kuki ari hanze. Ariko hari undi muntu wanyandikiye arambwira ati ariko muzabaze Kagame, umuhungu wa Rwigema niwe yabonye wenyine uyu muntu ugomba kugaruka, kuki atavuga abandi bagomba kugaruka ko ari benshi. Hari akandi kantu nibajije kava muri ya jambo rya Kagame nyine, yavuga ngo impunzi umwana wa Rwigema yagombye gutaha akareka ibyo ubuhunzi natari mu Rwanda, ntiyagombye ko ari impunzi. Ese wa mugani hari abanyarwanda b'impunzi bemerewe gutaha n'abatemerewe gutaha? Tom uvuga ngo hari impunzi yaciye zidashobora gutaha, ariko umwana wa Rwigema we ntazirimo muri abo bantu muri abo we ntataha aramwemereye. Ese umukuru w'igihugu perezida wa repubulika ni umuntu atoranya abemerewe gutaha iwabo n'abatemerewe gutaha, cyangwa yagombye gutahisha abantu bose mu Rwanda? Abantu bamuhunze ko ari benshi, kuki yahise muri uyu muhungu? Hari abantu bo bakeka bati ziriya ni impyisi, n'impuhwe za bihehe. Kuko ndumva naza abantu benshi bambwiye bati naza azamwirenza nta kabuza, kuko urumva ni ikibazo gikomeye cyane, cyane cyane ko noneho yavuze ngo araza kugarukira mu baturanyi. Ni ukuvuga ko kuri we kugarukira mu baturanyi ni nko kuvuga ati ni umugambanyi, araza akaganira na ba Museveni n'abandi basirikare bahariya. Urumva rero Kagame afite ubwoba bwo kuvuga ati ashobora kumushyigikira wenda nawe akamwiganzura. Ibintu byo hanze ntabwo byoroshye, kuba amuhangayikishije nawe birumvikana. Ikindi rero uwo muhungu cyatumye ahunga ni uko yamaze kumenya ukuri. Muzi ko byakomeje kuvuga ko Perezida Kagame ariwe wicishije Fred Rwigema. Ibyo ngibyo bakomeje kubivuga barabihuhisa, ariko ntibyagira gihamya kugeza igihe ejo bundi uwitwa Major Michel Mupende uba muri Amerika yageze aho agatinyuka akavuga uko byagenze, kuko yari ahari n'ibicyo Fred Rwigema. Yatanze inkuru nyinshi cyane ariko ngira ngo amaradiyo menshi arabimubajijeho kandi akabisubiza rwose afite gihamya usanga zifatika. Urabona nko ku itariki ya cumi y'ukwezi kwa cumi na kumwe mu 2019 radiyo y'inyenyeri yaranditse ngo Major Mupende akomeje gushinja Kagame urupfu rwa Rwigema. Hanyuma abandi bamubajije ni muri Ndahari Jean Claude, nawe ku itariki ya 30 y'ukwezi kwa cyenda yari yamubajije, 30 y'ukwezi kwa cyenda mu 2019 yari yamubajije. Murabona aho ngo ubuhamya bwa Major Mupende ku rupfu rwa General Fred Rwigema ba Major Bayingana na Chris Bunyenyezi. Hanyuma na radiyo Iteme yigeze kumubaza n'ubundi ku itariki ya 4 kwa 10 mu 2020. Murabona ko yanditse ngo Major Mike Mupende avuga ko Kagame yateguye abarashe General Fred Gisa Rwigema. Abadashaka rero baribaye izi video kwa eshatu ntabwo nazibashyiraho kubera nyine ibintu bya copyright, ariko muzazumve ndaziberetse, muzazishake mu gihe muzumva batarazumvise. Ni ibintu bikomeye cyane rero, ni ukuvuga ko ziriya nkuru niba Major Mupende abizi, ni uko n'uriya muhungu abizi. Ni bya bindi nyine ngo utarabona uko hora asangira n'uwishe se. Ni ukuvuga rero ko uriya muhungu yaravuze ati ndacyahari, wenda uzakomeza usangire n'ababyeyi banjye, ariko kugeza ntarabona igihe cyo guhura nanjye ndabacecetse ndi hariya. Niyo mpamvu nababwiye ni Kagame nta kuntu bitamuhangayikije, kuko arabizi nyine ko guhura mu muco nawe arabizi n'ibyo ahoramo. Kuko abantu baravuze bati nyamara Kagame ubwira umuryango yaramurakariye, hari n'uyu muntu wambwiye arambwira ati ariko se ubundi Kagame yamenyeye kugenda atanga impano se? Habe no kuvuga ati wa mwana we rwose, uwo mwana w'umugabo wa mucuti wanjye, ati none ndakuremeye ngo uhaye inka ibintu nk'ibyo. Ariko mwumvise ahubwo yaje kumucyurira. Murumva rero ko umujinya wari ufite byaragaragaraga kubona aje gucyurira uriya mwana, ni ukuvuga ko abonye uriya muhungu yamunyuze mu ryoya nta kabuza. Ibyo rero n'urupfu rwa Rwigema Major Mupende yaravuze ko hari n'abandi benshi babivuze. Bayibanyeho Kagame rero yari mu gitabo cya iki gitabo cya cyitwa Vera Nouveau Rwanda, n'icy'umugabo witwa François Misser, n'ibiganiro yagiranye na Kagame muri 1995. Muri iki gitabo yabajije Kagame ati ese Rwigema ni nde wamwishe? Kagame aravuga ngo yangwa ngewe ngo ndabizi ngo maze kuza ngo nakoresheje anketi ngo rwose ngo yishwe ngo na refar, ni ukuvuga b'abasirikare nyine bo ku ngoma ya Habyarimana. Noneho Kagame rero ikindi kintu cyatumye ngo noneho yicisha ba Bunyenyezi ni uko yageze mu avuye muri Amerika nyine, urumva ko yari aje gutegeka, ariko muribuka nyine ko yasanze hari Majoro Bunyenyezi na Majoro Peter Bayingana, hari Doctor yarize na Majoro Bunyenyezi yari amaze kurwana mu bice bya ruguru, aho umuntu ukomeye cyane. Iki gitabo rero cya Abdul Ruzibiza mpora nkibabwira, nacyo muzagishake kuri interineti, nsigaye mbona kigihari
uzagishake ni igitabo cyiza cyane kirimo ibintu byinshi. Hari aho rero avuga ku ipaje ya ku ipaje ijana na cumi na gatanu, ku ipaje ijana na cumi na gatanu niho avuga ati murabona hariya yaranditse ngo bayingana mu nzu ko yari dogiteri. Yabwiye Kagame amaze kuza ngo aramubwira ngo you are mentally and physically unfit, how can you lead people? Avuga ati wowe Kagame ari ku mubiri ari no mu bwenge no mu bwonko uri unfit. Unfit ni subwo unfit na bisobanuro iki? Unfit ni nko mbese reba iyo uguze ishuka ukayishyira ku gitanda ikanga gukwirwaho urakurura ariko ikanga gukwirwaho, icyo gihe bavuga ko iyo shuka ari unfit. Niba ikwiriweho niba ari imfabusa cyangwa se uguze ipantaro ukayambara ukayikurura ukabona urafunze iranze, icyo gihe bayita ipantaro ko ari unfit. Ni ukuvuga ikintu mbese ni nko kuvuga ati Kagame wowe uraje ariko ntacyo ukwiriye cy'abantu bazima, ntacyo ushoboye ari ku mubiri ari no kuri roho uri unfit. Aravuga ati how can you lead people, wowe wayobora abantu ute kuri unfit? Ibyo bintu bya unfit rero niyo byatumye abarangiza rwose ahubwo majyaruguru bavuga ngo nirwa mujinya rwawo kwa mujinya rero mujinya niwe yabatumye aragenda arabarangiza. Mbese numva ko yaraje arakura nta wundi niwe wari ukimutera amahana bari basigaye bose wumva yageze akoresha nawe yakoreshaga mu nzego z'iperereza. Ngirango Major Mupende avuga ko abenshi ari abantu bari mu nzego z'iperereza yagiye akoresha kugira ngo yirenze abantu benshi. Undi wari umubangamiye muribuka ko nigeze kubakoraho ikiganiro n'uriya witwaga Kayitare y'Intare Batinya, muribuka ko nawe ngo yari yaramukubise urushyi aramubwira ati shaho ibyo bintu byo guhora urafunga abasirikare kandi tugomba kujya kurwana, noneho ngo amukubita urushyi yamufungirana ahantu warigendera bamukuramo. Ariko ntiyabyibagiwe bageze ku murindi muribuka ko nyine yamurashufaya amanutse harya muri za murore hakurya mu misozi yamuhamagaye ati banguka igihe aramuka kijya gishanga hasi cyangwa ndure bamumishemo amasasu. Ni ukuvuga rero ko uriya muhungu wa Rwigema nawe iriya nkuru y'uko Kagame ari we wishe se iyo nkuru nayo arayifite. Ni ukuvuga rero ko afite impamvu nyinshi zo gutuma atagaruka. Ubwo ni ukuvuga ko wa mugani azategereza izindi ko zihindura imirishyo ko nta wundi buri bwo yamwikomye nta kuntu atazamuka kuko ntabwo ari we wari uwa mbere. Ntabwo atinya muribuka ko Colonel Patrick Karegeya nawe ni umwana bareranywe nk'uko Gisa Rwigema bari barareranywe. Ntabwo ari we wenyine bariya bakayumba Nyamwasa ni abantu bakoranye yabarashe ubugira kabiri aramusha. Ni benshi ntabwo rero atinya ngo bagize bate nubwo n'uriya muhungu nubwo ari umuhungu wa Rwigema nta kuntu yamurebera izuba. Mbabwiye ukuntu ibyo yagiriye nyina ibyo yakoreye nyina kandi urumva ubundi mu Kinyarwanda baravuga ngo umupfakazi ugomba kumufasha, cyane cyane iyo yaba umupfakazi w'umuntu ari inshuti yawe uramufasha, nicyo cya mbere ukora. Ariko urumva we ntabwo ariko byagenze, yaravuze ati bavuye ayo masoko ntayo ushaka kubona kandi byanga kumufasha, ahubwo yari kuvuga ati ntibakongere nandi. Ariko nyine ntabwo ariko byagenze, mbese ibintu n'agahomamunwa. Iryo tohoza rero narikoze ngira ngo twibaze izo mpamvu z'ukuntu uriya muhungu wa Rwigema yahunze. Ariko ngira ngo mwongere no kureba amafoto muzasanga ko ari uriya mukobwa ari na nyina babivuga, cyane cyane nabonye uriya mudamu avuga wagira ngo ni ibintu bari bamushyizeho ku gahato. Mbibuka ko ejo nabikomeje mvuga ntese ubundi yagiye kuvuga mu rugo rutari urwe gute, kuko yari yashyingiye umukobwa, ni ukuvuga ko yari yamujyanye uw'umugabo. Ntabwo rero yari mu rugo rw'abandi, niko nabivuga, niyo mpamvu mvuga nti mbese ubundi yafashije amubuke. Ariko murabona n'ibyindi byabyo by'itekinika bari bateguye bati tugomba guhamagara Kagame akamuha ijambo akavuga. Nk'uko Kagame yari yabiteguye aravuga ati ndabarangiza, ndababaza impamvu ya muhungu aba hanze kandi mbabwire bamuzana. Ahubwo ndibaza nibatamuzana uko babigenza umanza barongera guhunga, kuko nabwiye kuriya mutamu yari yarahunze kubera nyine bari bamaze kumwirukana. Kandi nibyo byo gukorana n'abagande nabyo ngo Kagame yashatse kubimuziza, aravuga ati mbese abo bagande mukorana mute? Yewe ibintu ni birebire, mbese iyo usubiye muri biriya bintu bya Kagame ikigaragara ni uko arangana cyane akagira umujinya w'umuranduranzi uzi, kuko urumva umuntu wakoranye ndetse ababizi bavuga ko Kagame bambaye Gisa Rwigema
hari wazanye Kagame mu gisirikare kuko ubuya ngo yarwaga igifu nta magara afite. Rwigema aramubwira ati ngwino nibwa tuzaguha ibyerekeye kuneka, ujye wica uneke, niba udashoboye gufata imbunda no kwiruka mu bihuru. Noneho akajya mu ntuza ariko akagenda aneka abasirikare, yicaye agenda buhoro. Nuko ngo byagenze abantu babizi, nakomeje gutohoza izo nkuru ngo nizo niko byagenze, ariko urabona ko yabaye igihangange ubu ngubu. Kandi noneho ikindi kintu ibyo mbabwira ni ntabwo ateye ukwe. Numvise ko yavuze ngo ko ubwami ntacyo bwamumariye, ngo nta muntu wamuremeye, ariko baramuremeye kuko iyo urebye abantu bari mu gisirikare bose ni abantu bari bakomeye mu gisirikare cya Uganda. Aho basirikare bose kugira ngo baba aho ngaho, Museveni yari aremeye kuko yetaba ntabwo bari gutsinda kubera ko tugarutse kuri igitabo cya Ruzibiza avuga abantu bari mu gisirikare usanga ari benshi cyane. Harimo uyu General Fred Gisa Rwigema, hakabamo ni benshi, hakabamo murabona aravugamo General Major Mugisha Muntu, Major Dr. Peter Bayingana, Lieutenant Colonel Adam Waswa, Major Christine Munyenyezi, Major Steven Mugute, harimo Sam Kanyemera, harimo murabona ni abafishe benshi, hakabamo na Paul Kagame. Bari abasirikare bose bari bafite imyanya ikomeye mu gisirikare cya Uganda. Museveni yabakingiye ikiba barabarika, bajyana ibikoresho byose, bajyana abasirikare bari bafite bazi gukoresha ibikoresho. Ni ukuvuga rero ko iyo batabigira se bari gukoresha iki? Yavuga ngo ntabwo wamurebeye. Nibyo rwose, burya umuntu ajya agira ariko amenye no gushima. Ngira ngo kutamenya gushima nabyo ni ikindi kibazo gikomeye cyane, kuko nibyo ngibyo byo kwica Gisa Rwigema yegwende agira ngo atamu ibyo bita fer ombrage, adatuma afata ubutegetsi uko bigenda akamubangamira. Ariko urumva ni bya bindi yashobora no kutamwica, wenda bagakorana nk'uko bari barakoranye kera. Kagame ubiye arimo arasasa imigeri, arimo arisama yasandaye, mbese ni birebire. Nibyo tuza rero nagezeho. Ni nubwo butumwa mureba nakomeje kubona abagira nabwo ubundi bampa nabufata, kuko ibingi baba ritohoza rigufi yanagize vuba vuba, ariko umuntu ashobora gutohoza agakomeza akabona n'ibindi. Ngaho mwirirwe, murakoze, mwari kumwe na Musabyimana Gaspard.